ikiganiro ni Love and Life mugezweho nanjye D4D nkuko mumaze kubimenyera ni ikiganiro kiba buri wa mbere kuva saa 4 kugeza saa 5 ndetse no kuwa gatandatu kuva saa 2 n'igice kugeza saa 4 za nijoro tuba tuganira ku ngingo zitandukanye ingingo zijyanye n'ubuzima aho tugira inama urubyiruko ndetse n'abajene bari mu rukundo ndetse n'abashakanye bari bameze neza ndetse n'abafite ibibazo ni ikiganiro rero cyaje kugira ngo kijye kidufasha kubona inama zitandukanye ku buryo twabaho ubuzima bufite intego ndetse ubuzima buhinduka umunsi ku munsi ariko buva ku ntambwe imwe bujya ku yindi igana heza ni ikiganiro rero kiba kirimo abatumirwa kiba kirimo ingingo zitandukanye tuba dufite topic tuganiraho zitandukanye zadufasha mu buzima tuba dufite abatumirwa batandukanye aho tugira inzobere cyangwa se amakapos cyangwa se urubyiruko rwiteje imbere abantu bakiri batoya ariko ubuzima bwabo bumeze neza kugira ngo tuganire ku ngingo zitandukanye zafasha abandi baba badukurikiye kugira aho bava naho bajya ni kiganiro rero gihindura ubuzima ni kiganiro twise Love and Life kugira ngo urukundo n'ubuzima umuntu bifite abe ameze neza kandi niyo waba uyu munsi utarumeze neza ubashe kubona inama zagufasha kumera neza mu buzima buri imbere ni kiganiro rero tuganira n'abadukurikiye mu mpande zose z'igihugu tuboneyeho n'umwanya wo kugira ngo dusuhuze abanyarwanda bari mu majyepfo amajyaruguru iburasirazuba iburengerazuba ndetse no mu mujyi wa Kigali dusuhuza kandi n'abanyarwanda bari muri diaspora n'abandi bose bakurikira Isibo FM kuri app ya Isibo ndetse n'abandi badukurikira kuri social media turabasuhuje muri aka kanya tugiye kubana mu gihe kingana n'isaha tuganira ku ngingo zitandukanye turaza kuganira uyu munsi dufite topic yafasha buri muntu wese kugira icyo atekereza yaba uri umujene cyangwa se uri mu rugo cyangwa se uri mu rukundo bisanzwe cyangwa se uyu munsi ushaka kujya mu rukundo ndetse niyo waba ufite ibibazo mu rukundo uyu munsi turaganira kugira ngo twungurane ibitekerezo tuganire ndetse tugire aho tuvana naho tujya ndetse tugire n'icyo duhindura ku buzima bwacu bwa buri munsi kugira ngo urukundo ndetse n'ubuzima bikomeze kuduteza imbere ndetse tugende tunagabanya yaba gutandukana kuriho muri iki gihe yaba izi nkundo zitaramba cyangwa se duhana inama yo kugira ngo ubuzima bwacu tujye tubujyamo tuzi icyo dushaka tumenye icy'ingenzi tumenye aho duhera kugira ngo twubake ubuzima ni ikiganiro rero Love and Life uyu munsi muri kigezweho nanjye D4D Grant aracyafite akabazo ariko ndizera neza ko kwa gatandatu azameze neza ubwo rero naho ari turamusuhuje mboneraho n'umwanya wo gusuhuza umuryango wanjye D4D abana abakobwa banjye ndetse nsuhuza n'umuryango wa Grant ndetse n'abandi bantu bose bubatse ingo n'abari mu rukundo ndetse n'abajene bafite gahunda bameze neza bafite icyo bamaze kugeraho uyu munsi n'icyo bateganya kugeraho mu minsi iri imbere rero turaza kuganira mu kanya ndabagezaho topic turi buganire nizere ko mwamaze gushyiraho urushinge nizere ko abamaze kumenyera ubu ngubu kabisa urushinge mwashyizeho supaguru mutongera gukura kuri Isibo 98 nibice 7 aka kanya turi mu kiganiro tufite topic iganira ku buzima ndetse no ku rukundo ni topic igira iti guhora utangira mu buzima no mu rukundo nibyo bituma utagera ku ntego cyangwa se guhora dutangira nibyo bituma tutagera ku ntego mu rukundo no mu buzima ni topic nabahitiyemo uyu munsi kubera ko abantu bagiye banyandikira kuri social media cyangwa se no kuri ya nimero mba nabahaye bambwira ibibazo bahura nabyo mu buzima cyane cyane abajene abandi bambwira ibibazo bahura nabyo mu ngo harimo abenshi banyandikiye n'abashimira ko bagiye bamba ibitekerezo ndetse bampa nuko nibyo bahura nabyo kugira ngo tugende tubiganiraho ni nimero mba nabahaye kugira ngo nimba wumva hari icyo twaganiraho cyakugirira akamaro ndetse cyanagirira akamaro n'abandi muri rusange tukiganireho dufashanye kungurana ibitekerezo kugira ngo ubuzima buhinduke kuri iyi topic y'uyu munsi rero nabazaniye ivuga iti guhora utangira cyangwa se guhora dutangira nibyo bituma tutagera ku ntego mu rukundo no mu buzima muri iki gihe dufite abantu cyane cyane abajene usanga akundana n'umukobwa uyu munsi ariko icyo yamukundiye ni ibintu byiza gusa barashaka kuganira ibintu byiza barashaka kuvuga ibintu byiza gusa barashaka kuryoshya barashaka gusohoka barashaka mbese ibintu byose bibasaba guhora baseka cyangwa se bari muri mood yo kwishima ariko ibibazo byaza ugasanga umwe nimba hari cyamenye ku wundi cyangwa se usibye no kumenya no ku wundi
iyo nta mikoro cyangwa se hari gihindutse muri ubwo buzima mama mwarashyizeho ugasanga umwe atangiye kuzungura ukundi cyangwa se kumuca inyuma ugasanga atangiye kugenda gabanya uko bagendaga kandi baratangiye bashyushye ugasanga rero rimwe na rimwe no kubaho tudashaka gufata responsibility cyangwa se kubaho tudashaka ibitubabaza cyangwa se ibyo duhura nabyo bikomeye twumva ko ubuzima bwacu tugomba kubaho buri gihe tumeze neza nta kibazo duhura nacyo nimba ari uguceza duceza nimba ari ukunywa tugahorana amafaranga nimba ari ukugiraho tujya tukajyayo mbese tukumva ko ubuzima bwacu nta na rimwe bizazamo imigunguzi tukumva ko tugomba guhora turyoshye nimba ubwiye umukobwa nsura akagusura nimba ari aho kujya ukaba ufite ubushobozi bwo kuhajya ariko ukumva ubuzima bwawe mbese nukubaho mu munyenga nimba ari umukobwa mwiza urumva ushobora kugomeza kumurata nimba hari ikintu mbese wumva ufite ukumva wabyimbye ukumva mbese ubuzima bwawe ugomba guhora uri umuntu ushyuhiye ibyiza gusa haza rero akantu k'akabazo akabazo mvuga hari igihe uvugana n'umukobwa cyangwa se umuhungu wenda rimwe na rimwe mood yahindutse atavuga neza ugatangira kugira ngo ntago kwitayeho cyangwa se wagira benshi bakwegera ukajya ukompara na wa muhungu uwo muhungu yatangira kubibona cyangwa umukobwa agatangira kukuvaho buhoro buhoro cyangwa se reka tureke nibyo ngibyo iyo umuntu agize ikosa akora mu rukundo akenshi na kenshi tubyita gucana inyuma noneho gucana inyuma byabaye iyo umukobwa mukundana umubonanye n'undi muhungu ubyita ko yaguci inyuma iyo umukobwa umukundana umubonye atakwitabye byitwa guci inyuma ibintu byose mbese byaracitse nta na kimwe kitaganisha kuko umuntu yaguhemukiye reka tuvuge ko hari icyo umenye cyatumye wenda umukobwa akosa gukosa bibaho cyangwa se umuhungu nawe yakosa muri icyo gihe ntabwo ari bwo abari inzira nziza yo kugira ngo ureke umuntu mwakundanaga cyangwa se mwari muri kumwe ngo kubera ko ubonye ko hari icyo ashobora gukosamo ubundi umuntu ukunda umuntu akwiye kuba mukundira kuba naho agize intege nkeya cyangwa se naho asubiye inyuma amufasha kuhamenya icyo ni cya mbere kwisobanukirwa icyo ni cya kabiri no kumenya uburyo aho hantu yaharenga akenshi na kenshi rero mu rukundo rw'abajene ubwo nibwo mpereyeho usanga iyo bari gukundana n'umukobwa wenda tuvuge bamaranye icyumweru cyangwa bibiri cyangwa se da ukwezi umwaka usanga kubera ukuntu basetinze ubuzima bwo kubaho binezeza cyangwa se baryoshya usanga iyo hari ikintu kibayeho gituma hari igihinduka ku buzima kubera ko twamaze kubona ko ubuzima buhora buhindagurika ujya mu ikorosi ukagera ahatambika ntabwo ubuzima buhora bugororotse iyo rero hari igihindutse usanga kenshi na kenshi umukobwa cyangwa umuhungu aribwo atangiye kujya gushaka amakuru mu bandi bantu cyangwa se rimwe na rimwe agatangira gukoresha aho kugira ngo akoreshe ubwenge bwo gushyira logique mu byo avuga cyangwa se mu byo abona agakoresha ubwenge bwo gukeka itegeko ryo gukeka rikaba ari ryo rizamuka noneho ibyo byose ari kubona akabihuza no gukeka agatangira kugenda buhoro muri iki gihe rero ntabwo abajene bashaka sabajene gusa turaza kugira no kubashakanye cyangwa se abakundana ntabwo bashaka ikintu gituma kibafataho umwanya kugira ngo babe bagira uruhare mu kugihindura tuvuge iyo ubonye umuntu ndabaho urugero mbonye umuntu kuri njyewe nimba tuvuge madamu wanjye ari ikibazo mbonye afite niwo ubura umwanya mwiza wo kumwegera niwo ubura umwanya mwiza wo kumwereka ko icyo kintu ari gukora gishobora kumugeza ku kindi kibi kirenzeho cyangwa se gishobora no gutuma ubuzima bwe bujya mu kaga cyangwa se kuba ubuzima bwe yari yasetinze buryoshye bushobora kubiha ni ukuvuga ngo iyo umuntu ari mu bibazo nibwo aba akeneye umuntu we umutera imbaraga no mu rukundo rero nuko iyo umuntu wawe yagukoshereje tuvuge reka dufate urugero rukunzwe kuvuga cyangwa se nabonye muri message nyinshi nabonye gucana inyuma kumva ngo umukobwa twarakundanye ngo noneho ngo bigeze igihe ngo amaze kubona ngo abonye akazi ngo atangiye kubona nyine abandi bantu batandukanye ngo atangira kunca inyuma cyangwa se ugasanga ngo ni umuhungu ngo twarakundanye wenda twigana turarangiza amashuri mbonye akazi nawe abona akazi ariko abona akazi kari keza kuruta ko nari mfite ako mfite bitangira gutuma ahinduka ngo kubera ko yabonye abandi bantu yita ko bari muri level imwe ni ukuvuga ngo icyo gihe ntabwo uwo muntu mu by'ukuri aba afite urukundo ruzima kubera ko umuntu muzima ugukunda bya nyabyo ni umuntu niyo mugeze mu kibazo ubona ari wa wundi
ubona ari wa wundi ushaka ko uva ku rwego rumwe ukajya ku rundi ni wa wundi uzabona ahangayikishijwe n'ibyo uri kunyuramo nubwo hari ukuntu umuntu anyura mu kintu ari we wakoze amakosa ariko kubera ko ibyo nabyo tuzabiganiraho kubera ko umuntu uri mu makosa ubwe ntabwo aba aziko ari mu makosa kubera ko hari ikintu bita muri iki gihe ngo ni uburenganzira bwanjye cyangwa se ngo twebwe suko tumeze ngo ngiye ibi nta wabinkora ngo ibi nta ngo singe hari imvugo muri iki gihe ziri gutuma abantu kwihangana kuvaho cyangwa se bandi ngo ntagikwe cyangwa se ugasanga umuntu aravuga ko nta muntu mbese wamuha inzira y'ubuzima cyangwa se wamuha umurongo ngenderwaho mbese ko yigenga izo mvugo rero ziriho zijyana n'ubuzima abantu bari kubaho aho umuntu akora ikosa no kugira ngo umwaproachinge umufashe kugira ngo iryo kosa abe ya kwidentifya ko yarikoze cyangwa se yasobanukirwa iryo kosa yakoze ugasanga arabyita uburenganzira ariko mu byukuri nta muntu ufite uburenganzira gukora amakosa kimwe nuko umuntu uri mu makosa akenshi na kenshi abyita uburenganzira bwe ariko sibyo no kuvuga ngo ushobora kuba wenda muri ako kanya uri muri ayo makosa utabimenye kimwe nuko ushobora kuyabamo wabimenye ariko utaza hazakuganisha kimwe nuko ushobora kuyabamo kubera ko hari benshi wabonye bayakora noneho wowe ukabihuza n'ubuzima wenda mwasetinze n'uwawe cyangwa se no muri kumwe ugasanga utangiye gukora ibintu nawe ubwawe bitari ibyawe ahubwo ari iby'abandi reka mbyite gutyo ari iby'undi ari iby'abandi wafashe ubigira ibyawe rero niyo mpamvu mbabwira ngo hari igihe umuntu akora amakosa kamera nkaho ayo makosa we kuri watari kuyabona rero nibwo abakeneye wa muntu ubu witwa ko bakundana cyangwa se bakundana kugira ngo amujyane mu nzira ituma ashobora gusobanukirwa ibyarimo no kuvuga ngo ni nkuko umurwayi ajya kwa muganga ubizi neza ko hari imiti mu mafarumasi ari kubanza kujya kwa muganga ikiba kikujyanye no kugira ngo usobanukirwe unamenye uburyo ufata niyo miti no mu rukundo nuko ushobora gukora amakosa uri hanze yawe akabari wumenye amakosa uri gukora ariko uri kubyita ibintu bisanzwe rero mu rukundo ibyo bintu bizana ikibizana ko umuntu udashoboye kwihanganira ayo makosa ngo akujyane mu nzira yo kugukosora ndetse anakwereke ku buryo wiga kuko ubuzima duhora twiga no buri munsi ni umunsi mushya ni ibintu bishya turiga twigira kubandi iyo rero utabashije gukora ibyo ngibyo usanga ufashe icyemezo atuye umuntu arastressa uyu muntu arankontrola uyu muntu ngo abashaka kumenya ibyanjye niho usanga utangiye kongeraho ibindi noneho bituma uhisha wa muntu biza kugera igihe rero wa muntu nawe wa muntu wagufashaga yari umuntu udafite imbaraga usanga rimwe na rimwe nawe agutaye akajya gutangira handi akavuga ngo uriya mbona yarahindutse cyangwa se namubonye hiki ngiki akajya kuwundi kandi buriya inzira zose ukuvuye muri imwe yari iryoshye ikaba yarigeze ahantu hari umusozi ukanga kuzamuka cyangwa kusimbuka ni nako ujya gutangira n'ubundi indi nzira nayo uzagendamo wenda uzarenga aho ngaho uzarenga uwo musozi wenda ntubone kuri uwo muntu ariko imbere uhasanga undi no kuvuga ngo rero ibyo ngibyo ku mpande zombi ku bakobwa no ku bahungu uko ushingira ku makosa yakozwe na mugenzi wawe cyangwa se uko ushingira ku buryo wakompaye mugenzi wawe n'abandi nibyo bituma wirukanka ukajya ugahura n'undi rimwe na rimwe uzina makuru yawe ukubwira ko uwo muntu agustressa noneho ugasanga rimwe na rimwe uretse gukora ibyo uwo muntu mbese navuga ngo avuga cyangwa se akora noneho ugashaka undi wita ko wenda hari icyo agiye guhindura ugasanga n'ubundi uragenda ariko haraho ugera ukaba stuck nuvuga ngo haraho ugera ukagonga umusozi rero mu buzima bwo gukundana mbere na mbere nuko ugomba kuba witeguye kuba aho ngaho ugomba kuhafasha umuntu kugira ngo harenge nimba utari muri ubwo buryo umenye ko rwose umeze nk'umuntu ugenda mu nzira atazi yajya nimba utari mu nzira yo kuvuga ngo uwo dukundana aramutse tuvuge wenda n'urugero ukundi kumubona ashimishije ejo birahindutse mbonye wenda atangiye gukora amakosa njyewe namufasha iki nakora iki ni ukuvuga ngo ugenda umeze nk'umuntu ugenda uhumirije reka tujye mu bashakanye reka tujye mu bashakanye bari mu ngo wenda ba Jean Marie n'abantu wenda bazimazemo igihe nabo nsigaye mbona byarateye ujya kubona ukabona umuntu amaze igihe mu rugo ariko ukajya kumva ngo yaruvuyemo nabo ni meme shows ni kimwe kubera ko
Utangiye urugendo rwo kubana n'umuntu ukoze ibyandi byose bikorwa amakwe yarabaye uspendinze amafaranga ushyizemo amamiliyoni n'amamiliyoni ibyo byose ni uguseka utumiye abantu byacitse bridal shower sinzi ibintu byose byakozwe bimeze neza amafaranga rwose murayatanze murayatanze nayo ari kubaka ibikorwa nayo muyashyize muri ugo bukwe murishimye ni byiza cyane noneho mugeze mu rugo kwa kundi ubukwe bwarangiye honeymoon zabaye byabaye byiza mubaye mu rugo ni neza rwose nta kibazo muracyarya bitwikururwa nta kibazo ugasanga ubuzima bumeze neza abantu barabasura buri munsi ufite umuntu uje kugubasura umuntu wabandikiye umuntu uri mbese byacitse mwa postinze ubuzima buraryoshye ni byiza ubwo buzima kubaho ni byiza mukagera igihe haje wenda ikibazo wenda hari ukuntu hari nk'amakuru umusheri wawe yaguhishe ukajya kubona ukabona hari igihe ajya nko kuri telefone ukabona rihengetse cyangwa se ukajya kubona ukabona gutangira kubona utuntu nakwita ko mu nzira yawe utiyatandaga cyangwa se utateganyaga kubona watubona rero ukahita utangira kubona umuntu yarahindutse ugatangira nawe gukekakeka ugatangira gushaka ibimenyetso ugatangira gucukumbura ibidacukumburwa ugatangira wa muntu mwakoraga bwa bukwe museka wa muntu mwaspendingaga y'amafaranga wa muntu mbese mwari mwarahuje urugwiro wa muntu ibintu byose byari bishimishije wa muntu ubona byutse afite ingone rugaseka kumvira ishimye wa muntu mbese wa muntu ukunda mu bihe wakunze mu bihe byose yabo muri copinage cyangwa se muri icyo giye mukora ubukwe cyangwa muri zoza honeymoon igihe cyose mbese wa muntu wumva ari igitangaza ugatangira kubona ari ikibazo ugatangira kubona ngo kubera ko ngo ntampamagaye ngo kubera ko nsigaye muhamagara ntitabe ngo kubera ko nsigaye ngo ejo bundi namubonanye na kanaka ugatangira kumubona nk'aho ari ikibazo ku buzima bwawe noneho ugatangira kwirukanka ushaka ibisubizo mu bandi bantu baririza ese mwe mwabigenje mute ese byagenze gute ugatangira kwiyegurira inzoga ugatangira kujya utinda gutaha mbese ugatangira nawe kwijandika mu bintu wita ko biri kugufasha wenda kuruhuka kandi wenda biri kukwica kurushaho warangiza uko bigenda byigira imbere nawe yamara kubibona aho kugira ngo mubiganire kubera ko wenda ari byaturutseho ugasanga mumeze nk'ipusi n'imbeba mutangiye kujya muhigana umugabo atangiye kujya taha yirakaje umugabo agatangira kwiga ko ngo umugabo ari intare mu rugo umugore agatangira kwiga ko ngo umugore yahawe ijambo mbese ukabona bya bindi byakaba supportinze kugira ngo urugo rwanyu rurusheho gukomera bihindutse ibyo murwanisha umugore wamubaza ati uvuye he ati ngiye se njya nkubaza umugabo wamubaza ati se uvuye he ntuzongere kumbaza gutyo ntazagushyira mu rushyi ni ukuvuga ngo bwa buzima mwatangiye buryoshye bwa buzima mwabanyemo muri copinage bwa buzima mwabanyemo muri fiancée bwa buzima mwabanyemo mukora bwa bukwe bwa buzima twababonagamo turi kubyina twishimye mbese abantu bose ari mwe bareba bugatangira guhinduka nkaho ari ikibazo ni ukuvuga ngo rero nabo basigaye bagera igihe ukajya kumva umuntu ari kuzenguruka ama YouTube channel cyangwa se ari kuzenguruka ahantu hose avuga ko avuga iby'umugabo we yakoraga cyangwa se avuga iby'umugore we yakoraga ugasanga mbese babivuyemo ariko nubundi wabareba mu buzima busanzwe ugasanga bari mu bindi ugasanga wenda hari abagabo ku ruhande babigaruriye kubera ko bamenye ko bari bafite urugo buri umuntu wageze mu rugo kugira ngo abe hanze ubuzima bwa wenyine ntago bijya bipfa gukunda ugasanga nyine babandi bari barakubuze none bari kukubona bari kukubona bisesuye noneho wowe ukagira ngo hari igitego watsinze usenye ibyo wari wubatse kandi warishyize mu bibazo no kuvuga ngo nawe wari waravuye muri societe cyangwa se wari waravuye mu cyiciro cy'abantu bishakishaga ugereye mu cyiciro cy'abandi bari mariye cyangwa se bubatse ingo none urongeye uvuye muri cya cyiciro usubiye mu cyiciro wahozemo cy'abantu bishakisha noneho bahura n'abandi bari barababuze cyangwa se bahura n'abandi bafite nk'ibyo bibazo bakahita baguprofita ni ukuvuga ngo rero nawe ubugiye mu cyiciro nk'uko uri wa mujene abivamo ngo agiye gushaka undi mukobwa ngo hari undi mbona mbese uharawe nawe ni kuba umeze kubera ko uba umeze nk'umuntu wavuye mu bintu yari yaratangiye byari bifite aho bigeze wenda ari umusozi wari ugezeho ukawuvamo ukajya gutangira ubuzima bumeze nk'aho wisubije ku isoko ni nko kuvuga ngo ni bya bintu bya bikoresha abantu baguraga akagikoresha yamara kukimaramo uburyohe akagisubiza ku isoko bakakigura kuri make ni ukuvuga ngo nawe uba wikuyeho agaciro ukisubiza muri make
nukuvuga ngo rero ubwo buzima nibwo twa nashingiyeho nkurikije ibyo abantu banyandikira nkurikije uko ubuzima bumeze nibwo nashingiyeho nzana topic ivuga ngo guhora dutangira mu buzima guhora dutangira nibyo bituma tutagera ku ntego nukuvuga ngo ntabwo ushobora kugera ku ntego nimba tuvuge warubatse urugo intego yawe ari ukugira urugo rwiza ntabwo ushobora kugira urugo rwiza biri guturuka ku wundi muntu ni ukuvuga ngo iyo ugiye kubaka urugo wowe uba ufite urugo ushaka rero urwo rugo ushaka ntabwo ari uwo muntu uba wararugushyizemo ni ukuvuga ngo ubu ugiye uvuga uti uko biri kose intego yanjye ni ukubaka urugo rumeze gutya iyo rero ugeze hagati tuvuge nimba byari biryoshye ukagera igihe kimeze reka nkite nko mu mashuri ni igihe cy'ama examen kuko abanyeshuri bose bariga bakaba bameze neza ariko byagera muri examen ugasanga bari gutitira ni ukuvuga ngo ugeze mu gihe cya examen ugasohoka mu ishuri udakoze examen ntabwo uva muri uwo mwaka ngo wimuke ujye mu wundi no mu buzima busanzwe no mu rukundo ntabwo ushobora kuba uranezerewe umeze neza nta kibazo ufite wagera igihe noneho kibazwa reka mbyite gutyo kuko ubuzima buratubaza bunyuze muri bagenzi bacu cyangwa se buratubaza ubwabwo bitewe n'ibyo dushakisha wagera mu gihe kibazwa uti ngiye mbivuyemo nisubiriye mu mwaka navuyemo no kuvuga ngo uhora wiga umwaka umwe ni nayo mpamvu iterambere ryawe ridakura ni nayo mpamvu udashobora kugera kuri rwa rugo rwiza kubera ko urugo uri gushaka ni urugo rwakozwe n'undi muntu utari wowe niyo mpamvu usanga umuntu avuye mu rugo ngo ngiye uriya mugabo yarananiye ndadivorishije ukagenda ukavuga ibyo byose nta kibazo ukajya hanze abantu bakugenzura buri ubuzima bujya budutangira image twe tudashobora kwitangira kuko ubwo ntago bubera umuntu yakureba hanze akabona kabisa ahubwo wa muntu wataye yagize amahirwe ni ukuvuga ngo mu buzima ifoko tubaho ubuzima bugeza igihe kibazwa tukamenya ko igihe kibazwa cyageze tukicara tugasubiza noneho tukarenga icyo gihe tukujya tugasubira muri bwa buzima ubuzima bwo gukundana cyangwa se ubuzima tubaho ni nk'ubwo ishuri hari igihe cyo kwiga gisanzwe hahandi wakaruta ntagire n'ukubaza ngo wagiye hehe hahandi mbese wowe kwiga ni responsabilite zawe nta wundi muntu uri bukwigire ukagera igihe iyo mugeze mu kizamini niyo mpamvu bagufata bakagushyira muri lokale rimwe na rimwe bakagushyira muri itari yawe ugasanga noneho ikizamura kirebana uruhanganye n'ikizami no mu buzima busanzwe rero mu rukundo icyo kizami kiraza iyo kije ni ibibazo duhura nabyo ni icyo wabonye kuri mugenzi wawe ni icyo umugabo watatunganyije ni icyo umukope watatunganyije ni icyo wamenye ko uwo muntu akora utaruzi ni ibyo byose ni ikizami icyo kizami rero ukigize cyawe urenga iyi etape ukajya ku yindi ugakomeza niho wumva ukumva ngo umuntu kanaka n'uyu na kanaka bararambanye kandi bameze neza no ku bajene rero kuba jene abajene barazenguruka bavuga ko ngo amafaranga yarabuze abandi bakakubwira ko abakobwa bakavuga ko urukundo rutakibaho ariko wamureba ugasanga hari umuntu yita sheri umunsi ku munsi ugasanga uwo yarafite uyu munsi ejo si wafite ugasanga umuhungu afite abakobwa hari nk'abanyandikiye akambwira ngo jyewe ukundanye n'abakobwa ngo wa mbere bigenda gutya wa kabiri bigenda gutya akama sitori nkumva ageze ku mukobwa wa gatanu ibyo byose dukora ngo wavuye ku mukobwa wa mbere wageze ku wa kabiri wageze ku wa gatatu nk'uko nabibabwiye bisiga ama image mu mutwe wacu mu bwonko bwacu bigasiga ama audio ibyo twagiye tuganira twarangiza tugashaka ku wa gatandatu bikaba the same kubera iki kubera ko turi kugenda inzira twagera imbere aho tugeze aho nakwita ngo kwibazwa cyangwa se aho tugeze dukwiye kuba tugaragaza capacity dufite yo kuba twaba responsable cyangwa twakemura ibibazo tukahita dushaka gusubira inyuma ko turashaka kwicezereza ntabwo dushaka ibibazo ugasanga rero ubuzima bwawe ni muzunguruko ni ukuhora umeze nk'umuntu uri mu modoka cyangwa se uri n'amaguru ariko uri kuzenguruka rompwe ukayizenguruka mpaka ukarwara isereri ni ukuvuga ngo rero n'abajene niko bameze usanga ahinduranya abantu uyu munsi kanaka yambwiye gutya uyu nguyu ntateye neza uyu nguyu umeze gutya uyu aragura uyu ntagura ugasanga mbese ibintu byose byabaye ko ni nk'uko ducana itara tukongera tukarizimya ubuzima rero iyo ubutwaye gutyo ukomeza gutangira ni nayo mpamvu uyu munsi dufite urubyiruko rwinshi rwijujuta ngo nta rukundo rubaho cyangwa se rwijujuta ngo abakobwa ngo barahindutse ntabwo ari abakobwa bahindutse nta n'ubwo ari abahungu bahindutse ni wowe ku giti cyawe utazi yuva utazi niyujya kuko hari abakobwa
bashobora kuba bafitinga mu mitekerereze yawe, bashobora kuba bafitinga mu ntumbero yawe, ariko kubera gatwiko cyangwa se kubera gushaka kubaho ubuzima butari ubwawe, uri muri rukanka ku bakobwa barangije gushyira standard ku buzima bwabo, mbese utakwafording. Nuvuga ngo rero ubuzima bwose ugiyemo udashobora kugafordinga, bituma usimbuka ugasubira gutangira, ugahora utangira mu buzima bwawe. Rero ikiganiro ni Love and Life, turasangira ijambo kuri umurongo wacu 0788 234 93 0788 834 93 93. Muraduhamagara mutubwire uko mwabyumvisha ababyumvishe, ndetse nabandi muduhe ibitekerezo kubyerekeye topic yacu, aho tugira tuti aho guhora dutangira nibyo guhora dutangira nibyo bituma tutagera ku ntego mu rukundo no mu buzima. Umuntu kuri telefone isi wefe malo. Allo. Oui, mwiriwe neza. Dusugire mu karere ka Nyanza. Dusugire mu karere ka Nyanza. Meze neza. Mwatumvise ikiganiro turimo mwakikurikiye. Ubu gitangira kugikurikira. Turi kuganira ku ngingo ivuga ngo guhora dutangira nibyo bituma tutagera ku ntego yaba mu rukundo ndetse no mu buzima. Guhora uyu munsi uragiye ugenza urugendo runaka, wenda tuvuge ni mu rukundo, ukunze umuntu bigeze imbere, hari icyo umumenyeho wenda cy'ikibazo usubiye inyuma, cyangwa se business ukoze ubuzima, uri gushaka amafaranga, uragenze wenda ni business watangiye, uragiye ugeze imbere, urabona bigenda ari kugeza ahantu, wenda abakiriya barabuze, cyangwa se business yawe ukabona ntabwo iri kwinjiza, ugahita uyivamo ukavuga ngo ntabwo ariyo, ukajya gushaka indi, ugahora utangira kujarajara, ugasanga urajarajaye. Buriya ujarajaye rero mu buzima no mu mutwe uwo wajarajaye. Urabyumva ute rero? Muri makeya, nimba utangiye ikintu komeza ugikore, ukirangize kigere ku musozo. Aho ngaho mumeze neza, abantu baradukurikira neza, 5/5. Hano mu karere ka Nyanza, Gatagara, murenge wa Mukingo, tuba tubakurikiye no mu Birembo. Aha, niwumva se. Aho ngaho bwose mujye mutubera ba ambasada, mubabwire ko ikiganiro Love and Life kiba ku wa mbere kuva saa yine kugeza saa tanu, no ku wa gatandatu saa mbiri n'igice kugeza saa yine, aho tuba tuganira ku buzima ndetse n'ibyo duhura nabyo mu buzima, atari ibyo dusoma mu bitabo, ibyo duhura nabyo mu buzima tubaho umunsi ku munsi. Cyane cyane nkanjye w'umunyeshuri, nzajya nsigikira abanyeshuri bagikurikire. Niko bimeze rwose, kandi uko ugenda ubona ibintu, uko wiga, ibyo tuganira n'abantu tugenda dutumira batandukanye, usanga rwose hari icyo wungutse mu buzima, kandi nawe ukazagera igihe tukagutumira ukatubwira icyo ubwira abo ngabo bagukikije. Natwe banyeshuri tuba twaravuye ku ishuri, tuba tubateze amatwi. Nibyo rwose, ahubwo mwebwe tubafitiye ibiganiro byinshi byabafasha kugira ngo munamenye ukuntu nimuva mu ishuri muzabyitwaramo. Cyane. Turahari ku bwanyu. Natwe mujye mudusuhuza hano mu Birembo. Mu Birembo, uko twinjiye mu kiganiro tuzajya tubasuhuza. Mu kagari ka Mpanga. Ambasaderi wacu ni nde, hariya witwa nde? Mihigo Serije. Serije, wa ambasaderi wacu mu karere ka Nyanza, mu kagari ka Mpanga. Wabwira uti umuntu bita D4D arabasuhuza. Yego Serije, urakoze cyane. Ugira umugoroba mwiza. Yego namwe. Ikiganiro ni Love and Life kuri 98.7 Isibo FM. Ni ikiganiro kigaruka ku buzima bwa buri munsi, ndetse ikiganiro gituma urubyiruko rushobora kunguka ubumenyi cyangwa se ibitekerezo bibafasha kubaho ubuzima bufite intego. Dufite umuntu ku murongo wa telefone. Isibo FM, alo. Yagiye. Ariko abamama baba bari hehe n'abakobwa, ko badodo bamagara ngo batubwire bo uko babitekereza. Isibo FM, alo. Hello. Mwiriwe neza? Mwiriwe. Mumeze neza? Meze neza, ndashima Imana. Mwitwa bande, muherereye he? Nitwa Jean Dodier. Yego Jean Dodier. Merereye hano Rusororo. Rusororo, Jean Dodier w'i Rusororo. Yes. Jean Dodier urubatse cyangwa uri mu jeune? Kwiye ko kiranye rero.
ndayumvise numva ndanezerewe cyane. Yego, urakoze cyane. Nubwa mbere mbafatishije. Niko biranejeje cyane. Ni karibu cyane rwose mu kiganiro Love and Life. Yes, murakoze cyane. Ndeno, aha reka kwi topic nanye ngira icyo mbwira abantu bakurikiye iradio. Yego. Cyangwa se isakaza amajwi. Yego. Nanabashimira mbere na mbere kwi topic mwa mwazanye kuko ni nziza cyane iri gutanga ubutumwa muri sosiyete. Murakoze cyane. Bo ubundi hari ikintu bita guhagarara mu cyuho. Yego. Kenshi buriya hari ibintu abantu tutajya twitaho cyangwa duhe n'agaciro. Yego. Ubundi ikintu cyose kigira itangiriro kigomba kugira n'iherezo. Yego. Icyo ni ikintu abantu bagomba kumenya. Yego. Noneho rero mu buzima bwacu bwa buri munsi cyane wagarutse ku kintu ngo guhora dushaka gutangira guhindura ibintu dutangira, kandi buriya iyo uhora uhindura gahunda zawe zaba ari z'ubuzima bwite zaba ari z'urukundo ugahora ushaka gutangira birakuvuna uhera muri uwo murongo, ntabwo ushobora gufata pozisiyo y'ubuzima nawe ugire ahantu ubasha kugera. Birangira nta n'icyo ugezeho. Birangira nta kintu ugezeho. Wagiye ukomoza ku bintu byinshi, yaba urukundo, yaba ibijyanye no kubaka imibereho, ubushobozi ku bantu bakundana bari kumwe. Yego. Reka mbere ku bintu bijyanye n'urukundo. Urukundo buriya ni ikintu gihambaye cyane kandi gikomeye. Yego. Imana yaduhaye. Yego. Ubundi cyane cyane ndabwira urubyiruko, urukundo ni ikintu cyo kwitondera. Yego. Izanje niba ufashe umwanzuro w'uko ugiye gukunda umuntu, mbanza umenye ko icyo kintu ugiye kwinjiramo. Yego. Ni ikintu gikomeye. Urukundo ni inzira y'abantu babiri. Yego. Urukundo ni inzira y'umunezero ushobora guhusha gato ukababaza umuntu ugasanga ababaye ubuzima bwe bwose. Niko bimeze. Yes. Ubwo rero ni ukuvuga ngo abantu twakabaye dutekereza ngo niba ugiye kwinjira mu rukundo umenya ko utagiye gukinisha ubuzima bw'umuntu. Yego. Unatekereze ko hari igihe muzahura na birantega mu nzira z'urukundo, ariko ube witeguye ko ibyo bintu ugomba guhangana nabyo kandi ugahagarara gitwari. Yego. Kandi na Bibiliya iravuga ngo buriya ubuzima butageragezwa cyangwa ubuzima budahura na gisitaza, ntabwo ushobora kumenya yuko uri umukristo. Ukaba uri umukristo ugahura na birantega ugahura n'ibigusitaza. Bibiliya ntibivuga neza ngo uzana ibisitaza ngo azabone ishyano, ariko ibyo bigomba kubaho kugira ngo bitwigishe. Niko bimeze. Bigomba kubaho kugira bitwigishe. Rero nabwira abantu dushikame, tumenye urukundo ni iki. Yego. Tumenye urukundo ni iki. Urukundo ni inzira ndende kandi ni inzira y'umunezero. Ni ijuru ritu ryo muri ino si. Abantu rero guhora dushaka kujarajara bitewe wenda ibyo twifuzaga ku bakunzi ntitwabibonye, turashaka guhindura gahunda tujye gushakisha. Menya ko uriya wanze wa mbere ukajya gushaka undi wa kabiri. Hari igihe uzasanga noneho wayibwa wa mugani wo hambere wavuze ngo wirukana umugore ubugu ni gufa noneho ukazana uri miragugu. Yego. Rero abantu tugerageze kandi twokwiyambura isoko nziza Imana yaduhaye. Imana yaduhaye isoko y'urukundo, kandi buriya muri ino sutaronye umunezero mu rukundo nta handi hantu ushobora kuronkera. Niko bimeze. Niyo mwabaho muri abakene ariko mukundanye, nshuti yanjye ndajya nkubwire ngo nta kintu kibaho kiza kiryoha nko kubaho ufite umuntu ukunze wiyumvamo, wumva ko wa muntu agomba kuguhorera uko yaba ameze kose. Niko bimeze rwose. Arakurutira abandi bantu bose kuko wamuhisemo mu bandi. Niko bimeze. Noneho rero ku bijyanye n'ubushobozi cyangwa se bwa bufatanye bwo kugira ngo urugo ruzamuke, niba mugerageje kugira ibyo mukora ntibikunde, ntabwo mukwiye gucika intege. Yego. Mukwiye gukomeza mugashyiramo imbaraga, aho bitagenze neza mukicara mukajya inama, byagenze gutya twagonganiye ahangaha wendane n'imitego yatumye.
kwigishwa neza kwabikosora muri ubu buryo communication hagati y'umuntu nkuko buriya gusabana n'Imana hagati y'umuntu n'Imana bigomba kuba ni communication ihoraho n'umuntu muri kumwe rero mufatanyije ubuzima hagomba kubaho communication ihoraho ibitagenze neza mukabasha kugera gute kuba mwahuza mukabiganiraho kandi nta kintu kidashoboka niko bimeze rwose ariyo watubwiye ko witwa nde nitwa Jean Dodier ambassadeur wa Love and Life muri Rusororo noneho yego rekangira akantu nongeraho nuko umwanya bari muto n'abandi bateye gutanga n'ibitekerezo yego ariko iyi topic ndayikunze cyane urakoze cyane bitewe n'ishuri ry'ubuzima umuntu aragiye acamo yego ndi nka muganga w'imitima nkunda gufasha abantu kubagira inama mu rugendo rw'ubuzima yego bishoboka umuntu ushobora kuba yamvugisha akambwira ati ngira inama mu buzima muri uru rugendo rw'ubuzima turimo sinzi niba mwabyemera nkatanga contact zanjye washaka akampamagara nkamugira inama so namwe mushobora no kuzantumira kuri radio nta kibazo rwose ahubwo uze ndaza kuvuga nimero yanjye uze kumpa nimero yawe hanyuma nzakuvugisha hanyuma ariko ushaka guha abanyarwanda badukurikiye nimero yawe nayo wayibaha nta kibazo nta kibazo rwose nimero yanjye ni 0788 yego 92 yego 93 yego 64 yego umuntu rwose afite kumvugisha akambwira ngira inama ku buzima bwa buri munsi yego kandi kubaho muri ubu buzima no gufashanya no gushyigikirana niko bimeze Jean de Dieu tuzana gutumira mu kiganiro uraza kumpa nimero yawe uraza ndaza kuvuga nimero yanjye uza gusigaho nimero yawe hanyuma nzakuvugisha ndumva ufite ibyinshi wabwira abadukurikiye okay pardon gato none se ikibazo ngira ushobora kuba wenda nge nta nkoresha imbuga nkoranyambaga yego mfite agatelefone gato nta telefone nini mfite sinzi uburyo bwo byakunda ko naza kuyibona tukazavugana okay wa mbwira nimero yawe yisubiremo 0788 88 yego 92 93 93 64 amazina ni Jean Dodier Jean Dodier nzaguhamagara nkuvugishe okay sa merci yego umugoroba mwiza rero wakoze cyane yego namwe ndabakunda amasaha rero nayo ntago bayatworoheye urabona ko tugeze ku musozo w'ikiganiro twaganiriye kuri topic nziza cyane aho twagize tuti guhora dutangira nibyo bituma tutagera ku ntego yaba mu rukundo ndetse no mu buzima nshimira abantu bose baduhamagaye baduhaye ibitekerezo ndetse nshimira n'abadukurikiye bose nshimira abantu bakomeje kutwereka ko ikiganiro Love and Life mugikurikira ndetse kinabafasha reka twakire umuntu wanyuma kuri telefoni hanyuma dusoze ikiganiro isi wefe malo yes hello wimiriwe neza mireye neza hello hello oui ndakumva yego ni kwa Bosco nshimimana ni ngo mireye hano igice cyo gahanga yego Bosco nkamu waje nize wari kubitewe n'uko umurongo twabyiganiragaho nanjye ndi umwe mu bifuza kugira igitekerezo batanga yego nta kibazo gusa iyo topic wari muravugaho yo gutangira guhora umuntu atangira rimwe na rimwe muri kote imwe bishobora kutagaragara neza yego ariko kimwe mu bintu bikomeye bikwiye kwigisha abantu gashobora kugera kuri successful atagize consistent yego bishatse kuvuga ngo igihe cyose uhuye n'imbogamizi yaba mu rukundo cyangwa se wenda muri business yego ushobora kuba wakegera aba expert cyangwa se iyo weakness wagize cyangwa se uko gutsindwa wagize kukaba kudashobora kuba mbega ukaba utagwa chance yo guhita gustopa iyo journey yego yatangiye niko bimeze ahubwo noneho bikarengera byiza yo kugira icyo wigiramo kugira ngo ube developpe kuri icyo kintu yego nicyo kinumva abantu dukwiye kwiga mbega kuba urucanege kuba rwazasa ikibazo ahubwo reka bibe ikibazo igihe cyose tutagize icyo dukuramo cyangwa se ngo tugire icyo twiga yego
kuko igihe cyose ugiye gutangira indi relationship bindi nshyashya bizakugora kuba wagira ikindi kintu urenga gisa nk'icyo ngicyo cyaguhagaritse kandi mu by'ukuri nta mu gihe nta sumwe wakuyemo biragoye ku icyo kintu wakirenga niko bimeze rwose ya ndakeka amasaha yagiye kandi amasaha yagiye tugira nizere ko ikiganiro buri wa mbere ugikurikirana buri wa gatandatu ni byiza ko uburi standby kugira ngo uhamagare kare uvuge ibitekerezo byawe byose yego ikiganiro rero kigaruka buri wa mbere saa yine kugeza saa tanu ndetse no kwa gatandatu saa mbiri n'igice kugeza saa yine mube rero muzakomeze mutubwire n'abandi ko ikiganiro Love and Life iyo kigucitse hari byinshi ubucitswe cyane rwose yego turi kumwe rero turi kumwe ubwo uzajya utubwira buri munsi mu kiganiro murakoze cyane kandi mugiye mugorora mwiza yego urakoze nawe arakoze rero mugenzi wacu tugeje inama nziza mu gusoza nagira ngo mbabwire akantu gatoya kadufasha ndetse mu buzima kuri iyi topic twaganiriyeho ni byiza ko mu nzira zose tugendamo ube umusore ube umukobwa cyangwa se ube umuhungu cyangwa umugabo cyangwa umugore ni byiza ko mbere yuko utangira urugendo umenya ngo ngiye he iyo ugenda mu nzira utazi yujya ni hahandi usanga ugukozeho wese akujyana mu byo ashaka ariko iyo uzi yujya umenya n'icyo ukeneye kugira ngo urwo rugendo rwawe uzarugereho mu buzima rero ntabwo ari byiza gufata inzira nyinshi ngo uyu munsi ugende metero zingahe cyangwa se kilometero zingahe nugere imbere uhagarare wongere utangire izindi kilometero zingahe kubera ko ikintu bigufasha ni ukuvuga ngo ugira ibintu byinshi umenya ko bishobora kuguhagarika ariko ntabwo umenya nyuma yo kuguhagarika igikurikiyeho ubuzima rero tubaho umunsi ku munsi waba uri umujeni cyangwa se waba uri umuntu ukuze buriya tujya tuva mu nzira twari turimo ngo tugiye gutangira ibindi twari tugeze ahantu tugiye kurenga ibibazo bitari buzagaruke ni ukuvuga ngo rero mu buzima ni byiza ko tugira consistency nk'uko umuntu waduhamagaye yabivuze mu buzima ni uguhora umenya ngo aho navuye naha aho ngeze naha ntabwo ngiye gutakaza ibyo namaze kubaka ahubwo ibyo namaze kubaka ngiye gukora uko nshoboye kugira ngo iki kibazo kinje imbere yanjye nkirenge hanyuma nkomerezeho ibindi ntabwo ushobora kuba uri kubaka inzu ngo noneho urayubatse wenda umaze gushyiraho amatafari wagera aho gusakara wenda imvura yagwa iminsi nk'itanu utari kubaka ngo uvuge ngo kubera ko imvura yaguye ntarasakara ngo ntabwo nzasakara ni byiza ko utegereza ya mvura igahita hanyuma ugakemura ibibazo byatewe na ya mvura ukarenzaho ugasakara mu buzima rero nta kubaho warashyizeho intego ariko utayigeraho buriya umuntu wese ugenda mu nzira yarashyizeho intego ariko ntayigereho twamwita ikigwari ariko noneho urabimenye neza ko niyo uri gutangira inzira buri gihe ugatangira inzira zitandukanye bigufasha gusa kutagira icyo ugeraho reka rero tujye dufata inzira imwe hanyuma iyo nzira tumenye ngo nimba tubonye ibyishimo muri iyo nzira turanezerwa tubyite support ariko nitubona n'ibibazo tumenye ko niyo mpamvu tuba abagabo niyo mpamvu tuba intwari niyo mpamvu twitwa abantu bari responsable ibyo bibazo tubikemure aho kugira ngo tubivemo hanyuma dukomeze imbere kuko imbere hari byinshi byiza kurenza ibyo uba waranyuzemo rero ikiganiro ni Love and Life kigaruka buri wa mbere kuva saa yine kugeza saa tanu ndetse no kuwa gatandatu saa mbiri n'igice kugeza saa yine tuba tuganira kuri topics zitandukanye ariko iyo ikiganiro utakibonye cyangwa se utacyumvishe tugishyira kuri social media zacu ariyo mpamvu ndiye kukubwira social media za Isibo kuri Facebook ni Isibo TV hanyuma kuri X cyangwa se Twitter ni Isibo TV official hanyuma kuri Instagram ni Isibo TV radio hanyuma kuri YouTube ni Isibo TV and radio official hanyuma ushaka kwamamaza waduhamagara kuri 07/8825/5571 07/8825/5571 hanyuma social media zanjye kuri Instagram no kwandika didimuke uko mbivuze mu nyuguti ntoya hanyuma akarongo ko hasi d4d ni d i kane d i hanyuma kuri Twitter ni didimuke hanyuma kuri Facebook ni didimuke hanyuma kuri TikTok ni didimuke aho hose ushobora kuhajya ugakora follow hanyuma ukawanyandikira inbox hari icyo ufite ushaka kumbwira ariko mu gihe utabashije gukoresha social media wanyandikira kuri WhatsApp 07/3/5086 0/3/0000000 86